Nari live mwiburanisha rya uwihoreye Jean Bosco Mustafa mwakunze cyane nka Ndimbati ni iburanisha ryabaye kuri uyu wa 10 na gatatu z'uku kwezi kwa 9 muri uyu mwaka w'ibihumbi 2022 na kabiri akaba ari iburanisha mu mizi ryabereye mu rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge aho yaburanaga ku byaha aregwa byo gusambanya ndetse no gusindisha umwana utaruzuza imyaka y'ubukure yitwa Kabahizi Frida Wose ngira ngo murabyibuka guhera mu kwezi kwa gatatu ku itariki ya 7 ngira ngo yatawe muri yombi ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa gatatu muri uyu mwaka w'ibihumbi 2022 ngira ngo mwagiye mukurikirana step by step uko uyu mugabo yagiye aburana uko yagiye yiregura ndetse n'ibimenyetso yagendaga agaragaza ko mu byukuri arengana ngira ngo uyu munsi rero nibwo habaye iburanisha mu mizi nyuma yuko iburanisha ku bujurire ryatewe utwatsi hanyuma ubushinjacyaha banzura ko agomba gukomeza kuba yafungwa by'agateganyo iminsi 30. Reka nkurarikire ukomeze untege amatwi nkubwire step by step. Hari abantu bari kuvuga bati Ndimbati ashobora gutaha ku itariki ya 29 z'uku kwezi kwa 9 muri uyu mwaka w'ibihumbi 2022. Ibyo byose biri gushingirwa kuki? Aho abantu wabonaga ko donc hari n'abacishagamo kabona rwose bateye akamwenyu bitewe n'ibintu byavugiwe mu rukiko cyangwa se bitewe n'iburanisha ukuntu ryagenze benshi nyine ukabona ko bari kugira kize. So reka mbanze nkurakire ukomeze unkurikire ukande subscribe like share ndetse na comment hanyuma nkubwire ngo kuri ubu ngubu none se ibya miliyoni zigera muri 30 kandi zajemo muri iburanisha ry'uyu munsi bimeze gute. Ese murungi sabe wa ISIMBI TV yongeye kugaruka gute muri iburanisha? Komeza unkurikire nkubwire ngo ese mu byukuri bimeze gute. Kimwe mu bintu byatumaga abantu bagira icyizere nuko ubushinjacyaha nta bindi bimenyetso bifatika ubushinjacyaha bwigeze bukusanya ku buryo nyine abantu bumvaga ko nyine ari ibintu bifatika ku buryo byashinja Ndimbati ko kuko yaba yarasambanije Kabahizi Frida Wose afite imyaka 17. Hanyuma si byo guhindura indangamuntu byo kandi ngo by'ubushinjacyaha kwandikira NIDA kugira ngo bahindure indangamuntu kugira ngo byanga byakunda Ndimbati bamushinje iki cyaha abe yafungwa bimeze gute. Ibyo byose ndi gukomeza kukwicisha amatsiko kugira ngo ukomeze unkurikire mbikuvire imuzi n'imuzingo. Hanyuma iburanisha mu mizi ryabaye kuri uyu wa 13 ryaburanishijwe Ndimbati atari mu rukiko ahubwo yaburaniye ku ikoranabuhanga yakoreshejwe Skype ngira ngo impamvu atagejejwe mu rukiko cyangwa se abantu batamubonye ngo imbona nkubone nuko atari ku rutonde rw'ababurana bari bagakwiye kuba basohoka muri gereza. Hari abantu nabonye batangiye kubifata ukundi kubera iki ataje mu iburanisha ibintu nk'ibyo ngibyo batangira kuvuga bati se kakagambana ibintu nk'ibyo ngibyo ariko nicyo cyabayeho abantu batigeze babona Ndimbati imbona nkubone ari mu rukiko yaburanishijwe hakoreshejwe ikoranabuhanga. Muri iburanisha ryabaye uyu munsi byatangiye hagaragazwa uburyo Kabahizi Frida Wose ngo yasindishijwe na Ndimbati ndetse ikindi akanasambana yavuze kukuba donc Kabahizi Frida Wose ubwo n'ubushinjacyaha bwavuga ngo uburyo Kabahizi Frida Wose ngo yajyaga kureba wa musore wa filimaga ibintu by'amafilime nyine wakoranaga na Ndimbati ngo yitwa Valence niko bushinjacyaha bwavuze
hanyuma uyu mugabo Ndimbati yajyaga nyine kuba yamusura umunsi ku munsi, hanyuma aza kuza kuba yahurirayo na Frida Wusi gutyo, hanyuma ngo Frida Wusi amubwira uburyo akunda gukina filime. Ubwo nyine murabyibuka uburyo nakabaye Frida Wusi yavuze ati kuva icyo gihe yahise twese duhana nimero, kumvikana umunsi wo guhura, hanyuma igihe twahuye ati rwose yampaye inzoga ambeshya ko ngo harimo ibintu byamba ngo namata arimo n'amashokora, hanyuma ndangije ndanywa icyo gihe ntabwo nzi ibintu byigeze bikurikiraho. Ngira ngo niba mubyibuka murabyibuka ko Kabezi Frida Wusi yavuze ko icyo gihe ngo yasambanijwe ku isabukuru yiwe y'amavuko, wari ku itariki ya 24, itariki ishyiriye ya 25, anariho ubushinjacyaha buvuga ko Ndimbati yaba yarasambanije uyu mukobwa so mu mwaka w'ibihumbi 2019. Ni mujye niba mubyibuka Ndimbati we n'ubu ngubu mu kwiregura kwe avuga ko uyu mukobwa baryamanye ku itariki ya 2 z'ukwezi kwa mbere mu mwaka w'ibihumbi 2020. Akavuga ati rwose njyewe nibwo naryamanye n'akabahizi Frida Wusi. Ubushinjacyaha kuri uyu munsi ubwo Ndimbati yaburanishwaga mu mizi bwongeye kugaragaza ko yavutse ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 6 mu mwaka w'ibihumbi 2002. Ni ibintu bihabana cyane n'ubundi ngo n'indangamuntu ya Kabahizi Frida Wusi, kuko yanditseho ko yavutse ku itariki ya 1 z'ukwezi kwa 1 mu mwaka w'ibihumbi 2002. Ibyo byose ni ibintu byagiye bivugwa muri uru rubanza rwo kuburanisha mu mizi Ndimbati. Ngira ngo murabyibuka hari ikindi kintu cyaje kuza kuba cyagarukwaho mwiburanisha uyu munsi, kukijyanye no kuba Kabezi Frida Wusi yarandikishije abana ba Ndimbati ku wundi mugabo. Ngo byaturutse ku kuba byari byananiranye ko bamwongerera imyaka abikora mu gukingira ikibaba uyu mugabo, bityo ngo Kabahizi Frida Wusi atoranya izina abonye. Ibyo byose byavugiwe mu iburanishwa ry'uyu munsi. Ubushinjacyaha bukaba bwagaragaje ko buhamya Ndimbati icyaha cyo gusambanya Kabahizi Frida Wusi ataruzuza imyaka y'ubukure. Ubushinjacyaha bukaba bwasabiye Ndimbati gufungwa imyaka 25 kubera ko ibimenyetso byerekana ko yasambanije umwana utaruzuza imyaka y'ubukure 18 iteganywa n'itegeko. Ubunganira mu mategeko rero Maitre Bayisabe Irene yunganira Ndimbati mu mategeko yagaragaje ko bimwe mu byo batumvikanaho ari amatariki wihoreye yaba yararyamaniyeho n'uyu mukobwa umurega kimwe n'itariki y'amavuko. Yagaragaje ko bemeranya ko uyu mukobwa yabyaye abana babiri ba uwihoreye Jean Bosco Mustafa. Yavuze ko ubwo Ndimbati yatangiraga kuregwa habuze amakuru nyayo y'igihe uyu mukobwa yaba yaravukiye. Ngira ngo bagiye mu mirenge hanyuma ngira ngo muzi ukuntu babuze imyirondoro ibintu nk'ibyo ngira ngo ntabwo nshaka kongera kuba nabisubiramo. Nibyo umunyamategeko wa Ndimbati yaje kuza kuba yagaragaza. Hanyuma uyu munyamategeko n'ubundi wa Ndimbati kuri cya kintu cyo kuba ubushinjacyaha bwarasabye ikigo kirangamuntu guhindura indangamuntu ya Kabahizi Frida Wusi kugira ngo bashake uburyo bafungisha Ndimbati, ngo ari ubushinjacyaha bwabikoze kugira ngo bubone ibimenyetso bihagije, kuko ngo ibimenyetso bari bafite byarabuze. Kujya mu murenge bakaba inyandiko bagasanga mu bitabo uyu mukobwa ntabwo yanditse, ngira ngo mwagiye mubikurikira uburyo n'umubyeyi wa Kabahizi Frida Wusi icyo gihe yavuze ati rwose ati icyo gihe ntabwo Kabahizi Frida Wusi twamubyariye kwa muganga ibintu nk'ibyo ngibyo. Murabyibuka uburyo byateje saga ku mbuga nkoranyambaga ndetse n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye. Hanyuma uyu munyamategeko yagaragaje ko kuba uyu mukobwa akimara kubyara yahise yandikisha abana ku wundi mugabo, nyamara Ndimbati akaba bemera, bigaragaza umutima wo kurera abana be. Hanyuma
kubirebana no gusindisha umuntu yavuze ko nta bimenyetso ubushinjacyaha bushingiraho kuko butagaragaza uko uyu mukobwa yari yasindishijwe ndetse n'ikigero byariho. Yavuze ko ntacyo bavuga ku bihano kuko uyu Ndimbati usabirwa imyaka 25 y'igifungo nta bimenyetso bifatika byerekana ko uwo babyaranye yari atarageza imyaka, kuko n'ibyavuzwe cyangwa se ibyatanzwe bivuguruzwa ku matariki, biravuguruzanya ku matariki byose. Ngira ngo ibyo byose amatariki giye yavukiye ku ndangamuntu mu mirangamimerere ibintu nk'ibyo ngibyo bo bavuga ko bitandukanye. Muri uru rukiko Ndimbati yari yazanye umutangabuhamya witwa Nshimiyimana Onesfore kugira ngo agaragaze ukuri kubirebana n'amatariki ya 24 na 25 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'2019 aho Kabayizi Frida Wusi avuga ko yaryamanyeho na Ndimbati, bivuga ko uyu mukobwa wavuze ko baryamanye aya matariki. Ndimbati yazanye uyu mutangabuhamya kugira ngo yemeze ko uwo munsi cyangwa se ayo matariki Kabayizi avuga ko yaryamanyeho nawe atarari muri Kigali. Ariko kandi ongera ubifate uburyo Kabayizi Frida Wusi yavuze mu biganiro ko baryamanye ari ku isabukuru ye ku matariki 28 na 25 gushyigiye baryamana. Hanyuma itariki 7 z'ukwa gatandatu niho ababyeyi baza n'abatifishi niho yavutse ya mbere z'ukwa mbere ku ndangamuntu. Ibintu nk'ibyo ngibyo nibyo bigenda bishingirwa abantu wabonaga ko benshi bavugaga bati ni urubanza cyangwa se niburanisha rwose ryagakwiye kuba ryava mu nzira Ndimbati akaba yafungurwa kuko nta bimenyetso bifatika bihari. Mu kwisobanura Ndimbati yagaragaje ko bitangaje kuba ubushinjacyaha bwirengagiza ko ibintu byose byaturutse ku kagambane. Aha ngaha Sabe wa ISIMBI TV yongeye kuba yagaruka muri ibi bintu ubwo Ndimbati yongeraga kuba yamukomozaho. Yemera ko umukobwa babyaranye ariko atari umwana kandi atigeze amunywesha ibisindisha. Ndimbati yemeza ko ku itariki ya 24 Ukuboza 2019 baryamaniyeho atari yo tariki ahubwo ari ku itariki ya 2 Mutarama 2020, kubyo ubushinjacyaha buvuga imiterere y'icyaha ntabwo ari byo kuko habayeho gushaka indonke. Ndimbati yisobanura yasobanuye ko Kabayizi Frida Wusi yashutswe n'abantu bamubwiraga ko agomba guhabwa 5 million agakodesherezwa inzu y'3,000,000 n'umukozi byose bigakorwa na Ndimbati. Ngo Kabayizi Frida Wusi yahise ajya kuganira n'umunyamakuru amubwira ko afite abantu baziranye bazamufasha kumuhesha ibyo yasabaga. Uyu munyamakuru ngo yaje guhamagara Ndimbati amumenyesha ko natama 2,000,000 azamushyira hanze ngo undi arabyanga. Hanyuma ahangaha ni murungi Sabe cyangwa se boss papa wa ISIMBI TV yaje kuza kuba yabizamo hanyuma Ndimbati aza kuza kuba yamukomozaho. Ndimbati mu magambo yagize ati natangiye gufasha uwo mugore kuva akibimbwira. Ndimbati yavuze ko hari ibirebana n'ibimenyetso bahimbye nk'ifishi iriho ubuzima bw'umwana iriho intara umudugudu n'icyiciro cy'ubudehe kandi nyamara mu mwaka wa 2022 ibyo bitarabagaho. Ngira ngo yagaragaje kandi ko iyi fishi yariho ko yakingiwe hepatite B kandi nyamara iyo ndwara yari itaratangira gukingirwa. Ikindi nuko igaragaza ko yakingiwe urukingo rwa nyuma mu mwaka w'2024 bivuze ko bijyanye n'amakuru y'ubushinjacyaha yaba yarakingiwe ataravuka. Ndimbati yasabye urukiko ko rwamurenganura agafungurwa kugira ngo akomeze yirerere abana be kuko abemera akaba yarabandikishije mu gitabo cy'irangamimerere. Ibi byose ni ibyabaye kwiburanisha mu mizi ryabaye kuri uyu wa 13 aho abantu benshi bumvise uburyo Ndimbati yireguye, uburyo umunyamategeko we yavuze ndetse bumva n'uburyo ubushinjacyaha bushinja Ndimbati. Benshi baravuga bati mu by'ukuri ubushinjacyaha
rwose nta bimenyetso bifatika baba bafite dore ko ngo nta n'ikindi kintu gishya bigeze bazana nyuma yuko banze ubujurire bwa Ndimbati. Benshi bakavuga bati Ndimbati urubanza n'urucabana Ndimbati agomba kuba yafungurwa. Hanyuma ikintu cyaje kuza kuba cyatungurana muri uru rukiko muri riburanisha ryabaye kuri uyu munsi nuko muri urubanza harimo abanyamategeko babiri bahagarariye umuryango wa Nsabimana Foste ubwo ni se wa Kabayizi Frida Wusi basabaga ko mu gihe icyaha cyaba gihamye Ndimbati yazishyura asaga miliyoni 30 ngo ni nk'indishyi y'akababaro. Uwunganira Ndimbati yagaragaje ko kuba umuryango wa Kabahizi usabira uyu mukobwa indishyi bikwiye gusuzumwa kuko usabirwa indishyi kuri ubu yujuje imyaka y'ubukure. Yasabye urukiko ko aba banyamategeko baregera indishyi bakavanwe mu rubanza kuko uwo bahagarariye kuri ubu yakaba yari Kabahizi kandi yujuje imyaka y'ubukure aho kuba ikirego cyaratanzwe n'umuryango. Perezida w'iburanisha avuze ko iki kibazo ku indishyi zisabwa Ndimbati kizasuzumwa nyuma. Nyuma yo kumva impaka ndende ku mpande zombi, perezida w'iburanisha yapfundikira urubanza yemeza ko ruzasomwa ku itariki ya 29 z'ukwezi kwa 9 muri uyu mwaka w'2022 saa 9 z'amanywa.